Muri iki cyumweru gishize, urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abakorera ku murongo wa YouTube bakurikiranyweho kugaragaza imyanya yabo y'ibanga mu ruhame cyangwa ibitsina byabo mu ruhame. Reka twumve umwe mu bahanga mu by'imibanire ndetse n'umuco icyo abivugaho. Buriya ni iryo ku rurimi? Yego. Icya kabiri ni iryo ku myanya y'ibanga? Yego. Ushobora kuvuga ariko ntushobora kwerekana ku muntu muzima? Yego. Nanone iyo uvuze ukarengera bisoza yambaye ubusa bitewe n'uburyo uwo muntu ateye cyangwa se periode y'ubuzima arimo. Yego. Kubafunga ni byiza no kubashyira mu nkiko, ariko ntihakazwe ingamba z'uburyo abantu baganirizwa bajya aho bacicwa, kuko biriya bataye umuco, bataye agataro, bangije abana ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo bintu turamutse dutandukiriye, umuntu akajya hariya akambara ubusa birababaje. Aho umwari, aho umwana w'umukobwa ajya hariya akerekana imyanya ye y'ibanga, ejo azavamo umubyeyi, abana be bakazabona biriya. Gufata amabanga yawe prive ukayashyira ku gasozi, ugaragaza abo mwaryamanye nabo, ugaragaza uburyo uryoshyemo iki suri isosi bakurya, umuntu aryoshyemo iki, biba biteye agahinda. Bariya nabo rero babakojejemo bahita bataha, bahita bavamo. Ariko hakenewe ibiganiro y'urubyiruko, y'imiryango. Hakenewe ababyeyi gukangurirwa gufatirana abana bakiri bato. Hari abantu bavuga ibiganiro by'umuryango. Yego. We akasa nk'ujya kwimaketinga cyangwa se agaragaza uwo yari ari we. Ntabwo ibiganiro by'umuryango bikwiriye kujyamo urukozasoni. Umuryango bushingiye ku bintu bitatu: kuganira, bushobora gusenywa n'imitungo, bushobora gusenywa no gucana inyuma. Urumva, ntabwo bushingiye ku mibonano mpuzabitsina byonyine, kuko bishingiye ku mibonano mpuzabitsina byonyine ntawagira ikindi kintu akora. Ukabona ni ibintu biteye isoni, ni ukuri kw'Imana. Hari ibintu rwose RIB ndayishimira ahubwo kuba yarafashe kiriya cyemezo, ahubwo Minisiteri y'umuryango nishyiremo agatege, begera urubyiruko, bongera imikino hirya no hino, hajya hacamo mesaje y'umuco, uburyo abana bakwiriye kwambara bakwikwiza, uburyo abantu badakwiriye kuvuga amagambo ateye isoni, uburyo umuco uganze kurusha ibindi byose. Ntabwo babura guhana, kubera ko buriya hari n'uwari ubiteganya arimo abitegura. Hari poroje nyinshi buriya badeviye. Yego. Kubaburira ntibabura kubikora, kuko hari benshi bari bagiye kurohama. Ariko kubera ko hafashweho zirangamba ko bahagurukiye bagiye gufatirwa ibihano, hari abikanze. Yego. Basubije amerwe mu isaho babiretse. N'undi wese wabikinishaga araza gutangira kuvuga ati ishyamba se ryera ibintu byakomeye. Ariko ni ukuri, gusigasira umuco birakenewe. Ikindi nanone mburira ababyeyi ko bakwiriye kwambika abana, bakwiriye kubabwira ko imyanya y'ibanga, ibanga ni riri ku mutima, ibanga ni uguhisha imyanya y'ibanga, ibanga ni ukuvuga ibikwiriye ku rurimi, ibanga ni ikintu gikomeye ku muntu. Uburyo umukobwa w'umwari yagiraga isoni agatinya kuvuga ibikoza soni, umusore nawe yaba imanzi agatinya kuvuga ibikoza soni. Rero n'ibi biramuka bibaye kuriya, hari abitwaza ngo ni iminsi ya nyuma, abandi ngo ni iterambere. Oya, reka dusigasire umuco wacu, ibindi byose bizagenda neza. Yego. Naburira urubyiruko rero ko bavana amaboko mu mufuka bagakora, kuruta kwishora mu biyobyabwenge biba byarira. Ni uguhisha imibereho y'ubuzima babayemo mu biyobyabwenge. Ibiyobyabwenge bikabatera kutuma zivaho, bakavuga ibitavugwa, bagakora ibitakorwa. Ibanga ryo gukira ibikomere ni ukubyakira, ukava amaboko mu mufuka ugasevinga, ukagira akantu werekezaho ibiganza, ugakora Imana igashyiramo umugisha. Yego. Naho niyumva ko ari bufungure cano yo kugenda akajya kwambara ubusa, akerekana ukuntu abantu bakora imibonano mpuzabitsina. Imibonano mpuzabitsina ni ibintu abantu biremanwa n'umuntu, nta muntu ubyigisha undi. Ni ibintu biremanwa n'umuntu, wa muntu agashiduka akoze pratike mu gihe cy'imyaka yagenwe.
yego bira rero nicyo kwita abantu imbura mukoro gushakira ubuzima aho butari gushakira amafaranga aho atari kwitwa inkunda mugayo kwitwa umuntu usuzuguritse w'agaciro gake nta kintu bibubahishaho na kimwe ahubwo bibateza umugayo hari ababikora kubera amaramuko batari n'izo ndaya hari ababikora kubera ubwo bukene birushyara kumva ariho bari buryame bakavuga ibitavugwa ariko bataye agaciro muri sosiyete kandi ejo bari biciriye avenire yabo yego ejo hazaza ubonye n'ababyeyi beza n'abasore beza n'abakobwa beza nundi waba rero atekereza icyo kintu kwica sosiyete akica urubyiruko akica abana abana b'uyu munsi agira imyaka itanu akagira imyaka irindwi akanganya ubwenge n'ibitekerezo by'umuntu wa mbere ya genocide mu myaka cumi n'itanu umwana w'imyaka irindwi angana n'umuntu w'imyaka cumi n'irindwi mbere ya genocide yego uribaza icyo kintu uwo mwana rero agomba gukora research akajya kuri YouTube akareba ku ma Facebook ku ma Instagram akareba ku mbuga nkoranyambaga hose ibyo atoraguye afata ya makuru mabi akumva ko bidateye isoni kuvuga igitsina mu izina ryacyo akumva nta soni bimuteye nicyo kubawa kuko kiriya kiri mu bice by'imyanya y'ibanga imyanya y'ibanga rero ihereye mu bice by'igitsina nyirizina bikaza ku mukondo bikaza ku mabere ndetse byaba na ngombwa bikagera mu kwaha kuko mu kwaha nawe hakagombye kuba imyanya y'ibanga ariko usanga iyo badakumira abantu bari kujya bagenda bambaye ubusa yego isoni rero ntabwo umuco w'abanyarwanda utubereye ntudukwiriye ahubwo ubukangurambaga nibugumeho imigoroba y'imiryango yigisha ko ibyo bintu bidakwiriye ababyeyi nabo babigiremo uruhare birinde kumotiva abo bana cyangwa se ngo babarebe bumve ko bavuga ibyiza na za komenti zibamagane niba na ngombwa batunge n'agatoki RIB ikomeze ikora akazi kayo nakoze kubana nanjye nagusaba ukanda like na subscribe iyo ubona uragezweho igitekerezo cyangwa inyunganizi.